neza kuri mwese mukurikiye BTN TV uno mwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Gatsibo ku gicamunsi cyo kuri wa mbere abagore babiri bafatiwe muri centre ya Kabarore mu nzu icuruza imyenda bari kwiba imyenda ngo bakahita bayihisha mu myanya y'ibanga. Yego ikariso yakweduka gatwayikuriyemo. Urabona ko bafatiye mwahanga bayipanzemo neza ku buryo babashyizemo hose hose wagira ngo ni amataye. Mu murenge wa Gisozi umuturage yagiye gusura umuryango we ngo agarutse asanga babanaga yitabye Imana. Ukuvuga ngo navuye hano kwa gatandatu niho ntaha muri weekend ngiye kureba umuryango. Ariko nasize korode nyine arwaye mu burwayi bwe busanzwe nyine mbona arwaye ariko nta kindi kibazo kindi cyari gihari. Abaturage bamwe mu tubari tw'urwagwa two muri centre y'ubucuruzi ya Byangabo baravuga ko bakomeje kubangamirwa no kubwiherero rusange bwabo buhora bufunze bigatuma biherera inyuma yabwo ngo bimwe mu biteza umwanda. Bikaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parmier nkuru mfatanyije na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbibutse ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri iyi nkuru aho kuri uyu wa mbere tariki ya kane Nzeri Perezida Paul Kagame yashyize abayobozi mu nzego zinyuranye aribo Lambert Dushimimana wagizwe guverineri intara y'Iburengerazuba Tesi Rusagara wagizwe umuyobozi mukuru w'Agaciro Development Fund Arma Zingiro wagizwe umuyobozi mukuru wa Rege na Dr Omar Munyaneza wagizwe umuyobozi mukuru wa WhatsApp Group Umuhumuza Gisele wagizwe umuyobozi wa Society ishinzwe gukwirakwiza amazi Evariste Rugigana wagizwe umuyobozi mukuru wa Rura na Dr Karipofore Nagungira wagizwe umuyobozi w'inama ngenzuramikorere wa Rura. Reka makuru yacu tuyakomereze ku nkuru ya Perezida wa Sena y'u Rwanda aho yihanganishije umuryango wa nyakwigendera Senateri William witabye Imana kuri iki cyumweru aho mugenzi wacu Ibarusha Impuhwe Bihoye Iki yaduteguriye byinshi ku buzima bwa nyakwigendera. Inkuru y'urupfu rwa Senateri Ntidendereza William yamenyekanye ku mugoroba w'iki cyumweru aguye mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal biri ku Kacyiru azize uburwayi yaramaranye amezi atandatu mu itangazo ryashyizwe hanze na Perezida wa Sena ryerekeye urupfu rwa nyakwigendera Dr Karinda François Xavier Perezida wa Sena y'u Rwanda yihanganishije umuryango wa nyakwigendera Senateri Ntidendereza William yabonye izuba tariki ya 11 Kamena 1950 akaba yitabye Imana nyuma y'imyaka 4 yaramaze yinjiye mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Umutwe wa Sena Ntidendereza William yatorewe kuba umusenateri ku itariki 16 Nzeri 2019 yinjira muri Sena agendeye ku itiki yo guhagararira umujyi wa Kigali ku itariki ya 17 ukwezi kwa 10 2019 mu cyumba cy'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Umutwe w'abadepite nibwo nyakuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiriye indereri z'abasenateri 20 barimo na nyakwigendera. Ntidendereza William wari ufite impamyabushobozi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu burezi ndetse n'iyiga ntekerezo yari impuguke uburezi akaba n'inararibonye mu miyoborere myiza by'umwihariko mu burere n'umuco nyarwanda. Yakoze imirimo itandukanye mu Rwanda aho kuva mu mwaka w'1996 kugeza mu mwaka w'2000 yari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda naho kuva mu mwaka w'2006 aba umuyobozi w'akarere ka Kicukiro. Imirimo yeguyeho mu mwaka w'2008 kuva mu mwaka w'2009 kugeza mu mwaka w'2012 yabaye chairman wungirije w'itorero ry'igihugu mu gihe mu mwaka w'2012 kugeza muri 2018 yabaye umunyamabanga mukuru w'itorero ry'igihugu. Imirimo yavuyeho ajya kuba umusenateri bijyanye n'umwihariko yari afite mu burere n'umuco nyarwanda. Ntidendereza William yagize uruhare rukomeye mu gutoza ibyiciro bitandukanye by'intore haba mu Rwanda no mu banyarwanda ba mu mahanga. N'umugabo wakunze gukangurira abanyarwanda kwimakaza ubumwe mu mirimo yose yakoze mu nteko. Yabaye umuyobozi w'ihuriro rihuriweho n'abasenateri n'abadepite bafite inshingano zo kurwanya jenoside ndetse n'ibikorwa biyiganishaho birimo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyerekeye inshingano za Sena nyakwigendera yabarizwagamo ubusanzwe ijya impaka ku mategeko ikanayatora imenya kandi ikagenzura ibikorwa bya guverinoma. Sena ifite inshingano y'umwihariko yo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amahame remezo, kumenya imikorere y'imitwe ya politiki, kwemeza abayobozi ndetse no gutanga ibitekerezo ku mushinga w'ingengo y'imari ya Leta. Sena y'u Rwanda igizwe n'abasenateri 26 bamara manda y'imyaka 5 yongerwa rimwe gusa kandi nibura 30% bagomba kuba
ari abagore aho muri bo 12 batorwa n'inzego zihari hakurikijwe inzego z'imitegekere y'igihugu 8 bashyirwaho na Perezida wa Repubulika 4 bashyirwaho n'ihuriro ry'igihugu nyungurana bitekerezo ry'imitwe ya politike umutorwa mu barimu cyangwa abashakashatsi bo muri kaminuza no mu mashuri makuru bya leta umutorwa mu barimu cyangwa abashakashatsi bo muri kaminuza no mu mashuri makuru yigenga abakuru b'igihugu barangije neza manda yabo cyangwa basezeye ku bushake bwabo iyo babisabye bajya muri Sena y'u Rwanda nk'uko biteganywa n'ingingo ya 80 n'iya 81 z'itegeko nshinga aba akaba ari nta manda bagira ibarushimwe bihuki Kevin Christian BTN TV i Kigali gozo buzima muri Afrika zagaragaje ko umubare munini w'abajya kwivuriza hanze mu bihugu bya kure ari ikibazo ngo kiri mu nzego z'ubuzima kuri uyu mugabane Janvier Kamanzi Semigabo I Kigali mu Rwanda hateraniye inama mpuzamahanga y'urugaga rw'abaganga ku mugabane wa Afurika igamije kubakira ubushobozi bw'uru rwego aho muri iyi nama hagaragajwe ko hakiri icyuho mu gihe hari abarwayi bava kuri uyu mugabane wa Afurika bajya gushaka serivisi z'ubuvuzi hanze yawo ibyo bavuga ko bigomba gushakirwa igisubizo kuri icyo kibazo Dr. Afrika Gasana Gido umuyobozi w'inama y'ubuvuzi n'amenyo ku ruhande rw'u Rwanda avuga ko hari ingamba ziriho mu gukuraho inzitizi zose mu kuzamura ireme ry'ubuzima muri Afrika. Impamvu twiga kunoza uyu mwuga nuko abaganga bavura abaturage bacu ni bake ugereranyije ku mubare uteganyijwe umuganga umwe ku gihumbi cy'abaturage uwo mubare ntabwo twawugeraho akaba nayo mpamvu dushaka kugira ngo turebe uko ku rwego rwa Afurika ntabwo ari mu Rwanda gusa hakwigwaho uburyo kongerwa umubare w'abaganga kugira ngo bashobore kugera no ku rwego rwo hasi bityo abaturage n'umuturage wese ashobore kubona ubuvuzi bunoze kandi bumunege ndetse nagire n'uruhare mu buvuzi bwe kuko kugira ngo umuntu avurwe neza nuko yumva uburwayi bwe kasobanukirwa nawe akagira uruhare mu buvuzi bwe kugira ngo n'igihe bitahabayeho izindi ndwara yaba afite turebe uburyo ki umuganga atakwiharira umurwayi umwe ahubwo hakaba ihuriro ry'abaganga bavura kugira ngo bashobore gutanga ubuvuzi bwiza bunoze akaba niyo mpamvu dushaka kugira ngo tugabanye n'impamvu y'abarwayi bajya kuvurirwa hanze kugira ngo tunyuze mu buvuzi bwiza tugomba guhindura imikorere aho umuganga aho kugira ngo yiharire umurwayi wenyine agomba kureba uburyo ki yakorana n'abandi bagenzi be kugira ngo bashobore kuvura umurwayi ntibamubonemo igice kimwe cy'ubuvuzi ahubwo bamufate nk'umurwayi ufite kuba yareberwa ku myanya yose y'umubiri bityo akagira ntagire indwara dusiga inyuma kugira ngo umurwayi abone ubuvuzi bwiza ari nayo team based practice akaba ariyo tuza kwigaho akaba ari nabyo bintu tuza kwigaho muri ino minsi tugiye guterana Dr. Simon Yumbia umuyobozi mukuru w'inama y'ubuvuzi muri Kenya avuga ko uyu mugabane wa Afurika ukwiye guteza imbere inzego z'ubuzima za buri gihugu mu gutanga ubuvuzi bufite ireme kuri uyu mugabane Yes, true that patients are moving out of our region to go and seek medical treatment particularly Nibyo koko abarwayi bari kuva ku mugabane wacu bajya gushaka ubuvuzi bwisumbuyeho by'umwihariko mu gihugu cy'Ubuhinde ubu turi kuganira ku bukerarugendo bushingiye ku buvuzi muri aka karere kacu turi kuvuga ko iyaba buri gihugu cya Afurika cyashyiragaho imbaraga mu guteza imbere inzego z'ubuzima zabo bashyiraho abakozi babifitiye ubushobozi ibikoresho bikwiye kwihaza muri byose ubwabo buri gihugu cyagira ubuvuzi bukurura abakigana by'umwihariko ku ndwara aho twafata nka kimwe muri Kenya ikindi mu Rwanda ikindi muri Tanzania na Uganda buri gihugu mu karere kikazobera kuvura indwara runaka ntago twatuma abarwayi bacu bava mu bihugu byacu gushaka ubuvuzi kubera ko nabyo ubwabyo ni umuyoboro mugari ku bukungu bwacu we don't take our patients out of our countries because it is a big drain to our economy
Iyi nama igiye guterana mu gihe cy'iminsi ine ikaba iteranye ku nshuro 25 ikaba yitezweho kubakira hamwe ubushobozi bw'uru rwego no kuzamura inzego z'ubuzima na serivisi z'ubuvuzi muri Afrika. Urugaga rw'abaganga rwiswe AMCOA kuri ubu rugizwe n'ibihugu by'abanyamuryango 35 hamwe n'abafatanyabikorwa 8 aho baterana buri mwaka. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka ikaba ari ukwita ku buvuzi kugira ngo bagere ku buvuzi rusange. Javier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Yewe Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu rugo rw'umuturage hasanzwe umubiri wazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994. Jeremy Iradukunda. Hari kuwa gatanu ubwo umuturage witwa Ibrahim Karangwa utuye mu mudugudu wa Muturanyana akagari ka Munanira ya kabiri umurenge wa Nyakabanda akabona igice cy'umubiri akeka ko ari umwe mu mibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 niko guhita atabaza adeba neza bagasanga koko ibyo yakekaga ari ukuri. Uyu musaza ndetse na mugenzi we babigarukaho muri ubu buryo. Hari kuwa gatanu isaha ari saa yine na 50 nari nitegura kujya mu ijuma nazamutse hariya nzamutse ngeze hariya nkabona kujye mu rugo ngoje gufata ubuzu gitambona ku rukuta ahantu akamenuka kamenyetso ka kameze nka mu gahanga ku rukuta hariya rw'urugo ahantu ku rukuta rw'urugo aho tugabanira hariya muri uyu muringo tureba hanyuma nditegereza ndabibona ndako kwigihe cyikusanya makuru bigeze kuvuga ko aha hahambwa abantu muri uyu umuringoti wa hano kandi nkambonye aka kamenyetso reka mpamagare ushinzwe umunyamakuru wo mu mudugudu witwa Jonathan aramuhamagaye araza nibwo yadufashije duhamagara Daniel duhamagara njye ubwanjye nigira kuba ari ushinzwe ibuka muri kirya giye bakusanya amakuru witwa Celestine ndabimwibwirira turaza rero abaramfasha bampirondo turarana nirondo bwarakeye bahita bampabaza kumfasha tujye tubona uriya twakuramo umubiri umuntu uyu musaza arampagira ati mbonye umubiri none hagize indi genyine urumva nitegereje nsanga ari kukuri mpamagara baze kudufasha dukuramo umurambo umwe umubiri umwe ndetse ko hari ibyagiye bibura ahubwo nguko ni nyamakuru gusa bakomeza bifuza ko ngo niba hari umuntu waba ufite amakuru agishi yayatanga n'imibiri itarashyingurwa mu cyubahiro nayo ikaba yabasha kuba yashyingurwa. Uretse ko igihe yo batagaye makuru hari ahantu byo babivuze tukagenda tukabakuramo hariya haruguru ubundi ahandi hakaba ari aha ubundi cyiza nuko aho baba bazi umuntu wese waba azaho umuntu ari yahatangaza tukajya kumushaka batwereke kandi nta kusajimo kutwereka ngo abantu bagize ibibazo biciwe aha kutwereka ntawe ubafunga. Gusa umwe mu baturage yahamirije BTN TV ko amakuru bari barayamenye kera ndetse bakanayatanga ariko bumwe mu buyobozi ngo bukagenda bwirengagiza iby'aya makuru kugeza ubwo hashize imyaka igera kuri 30 bataraza kugenzura iby'aya makuru bari barahawe. Twari tunabizi kera twaranabitangaje mwari muzi ko hari iki twari tuzi ko hari imibiri twarayatanze amakuru nongere nsubiremo twarayatanze amakuru imibiri ntiyakurwa ntago bayikuye bari mwayahaye indi makuru noneho yuko hanga hari imibiri ntiyakurwa ni kinihira kandi n'uyu musaza akimara kubaka ahangaha yahuye natwe twese muri nyumba 10 twese tubihurizaho nge turabisobanura muze yarakiriho nawe arabyihamiriza. Ku ruhande rwa Marie Chantal Mukakamanzi umuyobozi w'umusigire w'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakabanda yadutangarije uburyo kibamenyemo aya makuru ndetse anagira icyo yisabira abaturage muri rusange. Nubwo buryo rero yahamagaye tuje dushakishije koko dusanga umubiri w'umuntu murabona nacyo gikorwa twakomeje cyo gushakisha dushingiye ku makuru yatanzwe mu kusanyamakuru ko hari abantu bagiye bazanwa bakicirwa hano muri Jenoside. Nkomeje rero ubutumwa natanga biragaragara ko amakuru ya hano yari azwi n'abantu batuye ariko ntibayatanze ku gihe kuko nyuma y'uko tubonye uwo nguwo amakuru yagiye agaragara n'uko hari abandi bashobora kuba barahaguye
niyo mpamvu mbona dukomeje igikorwa cyo gushakisha twasaba rero abaturage kujya batangira amakuru ku gihe mu gihe hari aho bakeka ko haba hari imibiri y'abazize genocide kugira ngo nayo ihakurwe ihabwe icyubahiro gikwiriye. Ubwo BTN TV yavaga aha hari hamaze kugaragara umubiri umwe mu gihe ngo amakuru bari barahawe n'abaturage ngo aragiye atandukanye, bamwe bakavuga ko ari imibiri itanu abandi bakavuga itatu, ariko igikorwa cyo gushakisha iyi mibiri y'abazize genocide yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 we bareba ko bayibona ubundi ibe yashyingurwa mu cyubahiro. Njendi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Bamwe mu babyeyi baranenga banga kwisiramuza cyangwa se gusiramuza abana babo ngo bitewe n'imyumvire y'iyobokamana, kandi bikari bimwe mu bikomeza guteza indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ndahiro Valens Papi. Mu gihe mu mwaka w'2021 ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyari kihaye intego yo kuzamura umubare w'abagabo bisiramuza bikava ku kigero cya 40% byibura bikagera ku kigero cya 70%. Kuri ubu bamwe mu baturage bavuga ko iyi ntego isa nk'aho itagezweho ngo bitewe n'uko hari ababyeyi banga gusiramuza abana babo b'abahungu ngo ariko n'abagabo bamwe bakaba badasiramuwe. Abaganiriye natwe mu bice bitandukanye babigarukaho ndetse bakanashimangira ko biteje imbogamizi muri ubu buryo. Icyo nababwira ko muri abo barokore nanjye ndimo, ako sinabishingiraho kuvuga ngo ntabwo namusiramuza, kuko uyu mwana ni uburenganzira ubumuhesha kugira ngo atazarushaho kwandura imibano no kwandurira mu mafegisiyo cyangwa yaba yacitswe yagiye muri biriya by'abasore bajya bakunda gucikwa akaba yakwandura imitezi n'ibindi. Nuko nkanjye yenda ngiye ikiza cyanjye ngende umuririmbyi kandi ndi mbega afite imirimo myinshi nkora. Ikiza nabashishikariza ni uko bakwitabira igikorwa nk'icy'abandi bari gukora, kuko ntago ari igikorwa cyawe ku giti cyawe cyangwa umwe ku giti cye, kandi nta n'icyaha kirimo kuba wasiramuza abana bawe. Twabashishikariza kujya gusiramuza abana kugira ngo batazagira ingaruka bahura nazo mu burwayi mbega babasha kugira. Njye numva ko ari nk'ubujiji baba bafite ntaho bihuriye no kwiyegurira Imana, kuko cyane ko Imana ntago ntekereza ko hari ijambo ry'Imana tubwira ko ngo ukora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Rero gukora isuku no gukiranuka ntaho bihurira. Ni ikibazo ubuyobozi nabwo budahakana, kuko umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Kagugu Dogo Trezoro avuga ko kwigisha ari uguhozaho. Uko bazagenda abaturage barushaho kubigisha byibura bazabasha kumva akamaro ko kwisiramuza. Ikindi kandi buriya n'abantu bakuru barahari badasiramuye, ntabwo ari abana gusa, haratiho n'abakuru badasiramuye ariko nabo barabyumva. Twabashireho umunsi utandukanye, twabashireho amasaha yabo atandukanye n'ay'abana. Icyo nabwira bamwe mu babyeyi binangira kuzana abana babo kuza kubasiramuza ni ukubakangurira kuza kwisiramuza, tubabwira ibyiza byabyo kuko bibarinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, bibarinda yewe n'ubireba biba bifite ubwiza bwabyo byihariye n'isuku. Rurango Gerard ni umunyamabanga mukuru mu rugaga rw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza RNMU. Avuga ko nubwo kugeza kuri ubu intego bihaye itaragerwaho ku kigero cy'100%, ariko byibura hari bamwe mu baturage bamaze guhindura imyumvire yabo. Umva kwigisha buriya no guhozaho, ntabwo wigisha arimo gusa ngo urekere no kwigisha no guhozaho. Abaturage ni ukwirirwa umuntu umunsi ku wundi ubigisha ubabwira umumaro wo kwisiramuza, icyo bimaze, ko bigabanya ibyago byo kwandura SIDA ku kigero cya 60%, kandi bikagabanya n'izo ndwara ushobora kwandura imibonano mpuzabitsina n'isuku muri rusange. So kwigisha nugora twigisha nugora dufatanya n'inzego z'ibanze, abanasi kandi nabo kwirwa mu kazi, kuko abaturage kumwabonye ni benshi baje kwivuza indwara zitandukanye. So bahora bigisha umunsi ku wundi, nabo ngabo batekereza gutyo, wenda uko Imana yandemye nago nkwiye guhinduka. So bagenda bahinduka umunsi ku wundi. Ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka w'2010 ndetse na 2015 bwakozwe ku baturage bwerekanye ko abagabo bisiramuje bazamutse ku kigero cya 13% mu mwaka w'2010, naho mwaka w'2015 buzamukaho ikigero cya 29.6%. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi.
baturage banywera mu tubari two muri centre y'ubucuruzi ya Byangabo mu karere ka Musanze baravuga ko bakomeje kubangamirwa no kubwiherero rusange bwaho bufunze bwaho bamwe biherera inyuma y'izo toilette bwaho bikomeje guteza umwanda. Gaston Nirembera ni ikibazo cy'ubwiherero rusange buhora bufunze aho abaturage bavuga ko kibabangamiye cyane kuko ngo baza kunywera muri utu tubari tw'urwagwa duherereye aho bita mu Mugogo muri centre y'ubucuruzi ya Byangabo yo mu murenge wa Busogo w'akarere ka Musanze. Ngo kuba rero ubwo bwiherero rusange bwaho buhora bufunze bituma abaturage bihagarika ku muryango w'ubwo bwiherero ndetse no ku nkuta zabwo, ibi ngo bikaba bikurura umwanda ukomeye. Kuba bufunze bafunze inyuma namwe muri kora nk'abanyamakuru ntago ubona ukuntu winjira ngo ubona ukuntu wakwitunganya uko tubigenza ni ukwiyaranja gute nyine ni ukwiyaranja bamwe na bamwe urabaharuba wayasomeye agacupa atari kubona ukuntu bihagaze ugasanga ahuremo nk'abantu batatu kandi ntago ari byiza mu muco nyarwanda. Wahuriyemo kandi ko ntafunzwe inyuma ku rugi ugasanga ku rugi abantu batatu barahuriye, ibyo bintu ntago ari byiza ku cyerekezo dufite mu Rwanda rusange. Ni umwanda kandi ntago dukeneye hani wacu, dukeneye isuku nguko ku mubiri ibikenewe naho tuje ikabikenewe noneho tuje naho ntayiboneka. Aba baturage barasaba ko ubwiherero rusange bwajya buhora bufunguye kandi bugakorerwa isuku ihoraho kugira ngo abantu baza kunywera muri utu tubari bajye babona aho biherera mu buryo bworoshye bareke gukwirakwiza umwanda hirya no hino. Tukadutera n'izindi ngwara tutazi na za mikorobe tutazi nyinshi ako amashyiga kabamo guhe amasaza gatumutse buri mpaji wena umuneke yahita biba kibya bikiba ingaruka ni uburwayi bazamo kurwara abantu bakarwara zahumbura kubera isuku nkeya. Ariko ndasigire hano kuba ubwiherero bw'abantu bapima inzoka kukifuza nk'umuturage nasaba leta ikaba yaduha ubwiherero mu isantere ya Byangabo. Nta bwiherero buri mu isantere, nta bwiherero dufite buzwi. Turasaba rero ngira ubuyobozi bw'umurenge ushaka ubwiherero bw'aba bantu bapimira hano mu Mugogo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busogo Ndayambaje Karima Auguste yavuze ko agiye kongera gukurikirana iki kibazo kuko ngo ubwo bwiherero bwakagombye guhora bufunguye dore ko ngo hari umukozi uhoraho ubushinzwe. Kuba rero ubwo bwiherero buhora bufunze ngo byaba biterwa n'uwo mukozi udakora uko bikwiye, agataho uyu muyobozi akaba yavuze ko agiye guhita ahagera kugira ngo amenye impamvu ubwo bwiherero buhora bufunze kandi ngo iki kibazo bari baragihaye umurongo. Cyaba ari umukozi uhashinzwe kuko dufite umukozi uhashinzwe kuhakora isuku, waba uhafunga kubw'impamvu ze ariko nta bwiriza rihari rihafunga ubundi ubwiherero bugomba kuba bufunguwe. Nagikurikirana nkareba impamvu bahafunga kampagere ndeze. Uretse no kuba ubwiherero rusange bwo mu gace gakoreramo utubari tw'urwagwa muri centre ya Byangabo buhora bufunze, aba baturage baranavuga ko ubwo bwiherero bunashaje bakaba basaba ko ikintu cy'ubuyobozi bwakitaho kugira ngo himakazwe isuku muri aka gace kabarizwamo utubari tw'urwagwa muri iyi centre y'ubucuruzi ya Byangabo. Gaston Nirembere, BTN TV. Ngo icumi yabasigajwe inyuma n'amateka y'umurenge wa Kamembe mu karere ka Rusizi irasaba ko yahabwa ibyo kurya ngo dore ko igiye kwicwa n'inzara. Akimana Ernest. Iyo ugeze muri imiryango amateka yasigaje inyuma dore ndamukanye bakwakiriza. Muravuze ubuhuhwe n'impamo. Ntacyo dukora tudakora no ku rufaranga ubu tumeze nabi, inzara yadutesheje na n'ubu ntabwo turongera kubona ibihamo. Bavuga ko iyi nzara bavugira icyarimwe amambere ngo babaze batunzwe no kujya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakajya kumesera Abanyekongo cyangwa bakajya gusaba uburani bakajya gushaka ibyitwa ibihama, none babuze byose kwambuka bisaba viza ndetse n'ibihama byarabuze. Bimeze yuko turi nk'imfubyi zanyu, ntacyo turya, nta n'akantu dukoraho, nta biryo tugira, nuko twirirwa turyamye tukagaragurika tugafa nabi tugafata amashengesho tugasenga, twamara gusenga tukajya mu buriri tukaryama nta nkuru tujya dushyira ku kugeza mu gitondo yenda kujya ngo buke tukwirwa gutyo nk'uko dusanze ahangaha. Nuko twirirwa twizera Yesu gusa, inzara yadukubita tukaryama hasi, ntabwo tuba tufite ngo tugiye kureba umuturage tugomba kuba twajya kubomora inzu ye ngo turye, nuko twimerera, nuko Yesu aturinze. Ntibikiboneka mwana wanjye, ntakiri
ibihama ntibikiboneka bimaze gusaza turajya no kubikura tugasanga byabaye nk'imigozi w'urutoki twavuna ntikivunike gutyo ugasanga nyine turatesetse cyane inzara turiho nabi inzara ikatumenagura nibwo bona usanze twaryanga ntabwo twavugana da ntabwo twavugana rwose ubwo tubigira ibanga ryacu n'umusaza tukabyihorera nyine basi ninzaraga ninzara ibinarimo burya bikorwa n'umuntu wahaza ntabwo biri kuboneka ibihama ntabwo biri kuboneka n'ugiyeyo ni ugukura utungana urwara ukaza ukaturekera abana akaba aribo baturya abana rero nta kigenda nta na mituweli bafite ahubwo babereye aho ngaho nibura twebwe turi bakuru umuntu yashaka n'ibyatsi akahekenya aba bana nibo turi gushakira za mituweli ariko ntabwo muri kuzibahereza icyifuzo cyabo ni uko bahabwa ubufasha nabo bakajya babona icyo barya kuko ngo abenshi barara inzara cyangwa bagahabwa igishoro ku buryo bacuruza bakiteza imbere muturwaneho nyine byose ni mwebwe mwaturwanaho pe nko mu kuzimu urabona ko ari mu kuzimu nta kidukoraho ntidukora ku gitoki ahubwo twari turi abantu bagomba kuba mwaturengera mukadufasha ku bushobozi bwanyu mukajya kuduvuganira ahandi nk'uko mutugezeho tukazabona inkunga zacu yendamutse tugejejeho tukava mu buzima gatozi mwana w'imana uravuze ubuhuho n'impamo ntacyo dukora tudakora no ku rufaranga mbo leta natwe itwibutse ikaduha nk'iyo nkunga wenda y'amafaranga wenda dufite mwe abana b'abasore bashobora no gucuruza wenda bagerageza bagacuruza tukora ko imibereho nyine yazamuka ikaba nk'iy'abandi baturage umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriganise avuga ko bazafashwa muri gahunda yiswe ntuma mubyeyi tujyanemo dusangire nk'uko yabitwandikiye mu butumwa bugufi ku murongo wa telefone iyi miryango ivuga ko yari itunzwe no guca inshuro cyakora ngo ibabuze icyo bashyira ku mashyiga biyambaza impuhwe z'imana bakaryama Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi karere ka Gatsibo ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere abagore babiri bafatiwe muri centre ya Kabarore mu nzu icururizwamo imyenda ngo aho bayibaga bayibika mu myanya y'ibanga Umuyange Jean Baptiste yego ikariso yakweduka gatwayikuriyemo urabona ko bafatiyemo aha ngaha bayipanzemo neza mu buryo bashyizemo hose hose wagira ngo ni amatayi aba bagore babiri bari gushinzwe ubujura hari harimo umwe ufite inda y'imvutsi bivugwa ko ngo binjiye muri butike bo baza imyenda y'abana ariko bagakomeza kunaniza umucuruzi bamubwira ko ari kubahenda nyamara ari kumwe ari kumujijisha undi nawe apakira imyenda mu myanya ye y'ibanga uyu mucuruzi akaba yaje kubimenya ari uko mugenzi we amubwiye ko bari kumwiba maze mu gusa aba bagore ngo basanga bamaze kumwiba imyenda igera kuri 15 bayihisha mu myanya y'ibanga nk'uko fana ucururiza muri iri duka yabidusobanuriye ubwo rero abakiriya baje nyine bisanzwe turagura ariko dutumwabona turarimo turananiranwa ubwo kubw'amahirwe umuturanyi wo muri indi duka uko umwe yakingiriza gundi undi ariko ari gushyira mu ikariso ubwo ngubwo rero arangije bara abaturanye nyine barara bishuti ba hafi cyane atari kuba abantu n'abatwara abajura batuwe n'ubundi tuzi ko biba ubwo barangije rero baza kutureberera kumureberera hazamo abantu b'ababyeyi umwambwa ati tugende muri kontwari munyereke ibintu biri mwaho ngaho tuzamuye dusanga barunze n'imyenda myinshi cyane igeze kuri 20 bari bayirunze he bari bayirunze mu ikariso n'imbere mu ikariso niho bashyize imyenda mu ikariso ubwo rero harimo n'utwite bose bapanze imyenda mu makariso babyibutse utamenya ko ari imyenda bashyizemo bamwe mu baturage babonye aba bagore bavuga ko ngo basanzwe ari abajura dore ko ngo atari n'ubwa mbere bari bafatiwe muri iyi santire ya Kabarore aba bagore rero basanzwe ari ibisambo n'abajura ubundi bagenda ari batatu umwe asigara mu muhanda undi akajya imbere undi akajya inyuma ye uri imbere ajya atangira abaza ibicuruzwa akumanuza manuza byamara kugera aho utangiye kujya mu biciro aho mutangiye kujya mu biciro ubwo nuko umwe ari inyuma ye amuhereza ubwo iyo mugize ibyaha akabasanga gusanga mu idukuru umwe ubuhuye n'akaga kuko nta wundi ubukurebera barangiza gutyo rero iyo birangiye byose bamaze gukora ibyo bashakaga bamaze gutwara ibyo batwara
birangira bakubwiye ko urimo kubahenda cyangwa se bakakubwira ngo bishyiraho ngaho turaje wowe ugashyiraho ngaho utegereje ariko ibyo bajyanye babijyanye utegereje ko bagira gute aha ngaha bamaze kwiba inshuro zirenga 10 biba mu masoko biba mu maduka aho baciye hose si mu maduka y'imyenda gusa no muri alimentation hose no mu makenka yori baraza akakubaza warambitse telefone aho ngaho ukajya kumanura ibyo bamanurira uhindukira telefone yagi niyo system bagomba kubishyira bari bashyize muri mayo niyo system yabo barimo gukoresha ubwo niyigezweho wamubona ute se none kujya ngo atari yamubonye kandi ari mu iduka abonwe nabari bari hakujya hari bari abagore ni system barimo bakoresha ubundi bari batatu hakaba ari nubwo baje ari batanu mbese ni iki basabirwaga ko ngo bahanwe ibihano bibakwiriye kugira ngo babashe kuba bacika kuri iyi ngeso ikintu twasaba ubuyobozi nuko baba bafata bakabafunga bagakurikiza amategeko niba ari amezi atandatu cyangwa se niba ari imyaka ingahe kumva ngo warewe n'amahaza bagahanwa bakurikije amategeko naho ibyo kugenda bakabafata bakabarekura niho hahandu zaza usange nk'uyu nguyu aravuga ati noneho ndamufata bakamurekura namufata bakamurekura akurizemo kumwica nawe agenda asazire muri gereza nama nagusazira muri gereza wa mujyango asize zabo baye hute aba bagore ku bujura bashinzwaga birinze kugira icyo badutangariza dore ko bahise banashorerwa na daso iberekeza ku biro by'uyu murenge kugira ngo bakurikiranwe n'inzego z'ubuyobozi gusa amakuru dufite nuko umwe muri bo yemeraga ko ubu bujura babukoze ndetse akemera no kuriha ibyo bari bibye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango umuturage witwa Habineza Celestine aratunga gatoki ubuyobozi bwa aka karere ka Ruhango ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi wasake gikorera muri aka karere ka Ruhango yuko ngo iki kigo ngo cyaje kigafata isambu y'uyu muturage maze bakubakama inzu y'amazi mu isambu ye nyamara ngo ntangurane bigeze bamuha uyu muturage avuga ko ngo mu mwaka wa 2020 yaje kugira ingorane ngaza gufungwa ariko ngafunguwe asanga ubuyobozi bw'iki kigo cya wasake gikorera mu karere ka Ruhango barifashe maze bakubaka inzu y'amazi mu isambu ye ariko ntangurane yigeze ahabwa avuga ko ngo yagerageje kwitabaza ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ndetse ngo n'iki kigo maze ngo abashe kuba bamuhingurane dore ko ngo bamwiciye ikibanza kuko ngo bashyizemo inzu batigeze babiganiraho nyamara ngo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwamwijeje kuzamukemurira iki kibazo ariko ngo yarategereje amasaha ahera mu kirere Ewe nari mfunze nafunzwe 2022 2022 aho mfunguriwe ndanasanga hano hageze umuyoboro w'amazi muri kirana buryo kibashyize umuyoboro w'amazi mu isambu yanjye bashyiramo n'inzu n'ibyangijwe byarimo ndabikurikirana banga kunyishyura naje kujya ku murenge ngiye ku murenge mvugana n'uhagarariye wasake mu karere Christine Christine anyohereza kuri wasake najya kuri wasake bakanyohereza ku murenge najya ku murenge bakambwira ngo bazaza bansura damu ni mushiki wanjye namusize mu nzu ariko ntafite uburenganzira bwo gukoresha ubutaka bwanjye aba baturage bifuza yuko ngo iki kigo cya wasake gikorera muri aka karere ka Ruhango ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwafashe umuturage maze ngo akaba yahabwa ingurane maze ngo aba baturage nabo bakongera bakabona amazi yo kuvoma ya wasake ikintu mbatuma nuko mwankorera ubuvugizi bakaza nk'akarere cyangwa nk'awasake bakareba aha ko kazu kari bakaha agaciro ahabwa ingurane umuyobozi w'iki kigo Richard Bwanakweri avuga ko iki kibazo ngo bagiye kugikemura mu maguru mashya maze ngo akabavugana n'uyu muturage kibazo cye kigakemurwa ndetse n'aba baturage bakongera kubona amazi yo gukoresha ya ikibazo cy'uyu muturage twarakimenye na akazu k'amazi kari mu isambu ye koko agomba guhabwa ingurane icyo tugejejeho hanyuma turimo gushaka ko twagisubiza mu maguru mashya kandi n'abaturage bakongera gusubizwa amazi Kuri ubu abaturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo kubera kutishyurwa k'uyu muturage byatumye amazi bavomaga bayafunga ndetse ngo bibagiranye ingaruka zikomeye zirimo izo kuvoma amazi yo mu bishanga abaturage mu byifuzo byabo barifuza yuko ngo hagira igikorwa ngo maze bakongera kubona amazi meza muri aka gace Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson aha ndi mu karere ka Ruhango ni mu ntara y'Amajyepfo
Ka Gasabo mu murenge wa Gisozi akagari ka Ruhango umuturage yagiye gusura umuryango we ngo agarutse asanga ubabanaga yitabye Imana Remy Ngabo nziza ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango mu mudugudu wa Kanyinya nibwo umugabo witwaga Tuyishimiye Claude yaje gusangwa mu nzu ye yabagamo yapfuye nkuko bisobanurwa n'uwo babanaga ndetse na nyiri inzu yaracumbitsemo nitwa ndagije Imana Bernard nuko nkubwa nkuko byagenze yewe ndi umukanishi ukuvuga ngo navuye hano kwa gatandatu niho ntaha muri weekend ngiye kureba umuryango ariko nasize Claude nyina arwaye mu burwayi bwe busanzwe nyine mbona arwaye ariko nta kindi kibazo kindi cyari gihari none ubwo mvuye kuko nta kwa gatandatu ngagaruka kuwa mbere mu gitondo nje mu kazi ubwo rero nari nzamutse ngeze Nyabugogo kuko hari ibyo nari mvanye ku isambu byo guteka nza nkabanza gushyira mu rwano ndabwo reka mbanze mbishyire mu rugo noneho mbone kujya ku kazi mvuye mu rugo ngo niko kuzamuka ntaza nzamuka hano mu dure ndazamuka n'igikapu ninjira mu nzu ariko mu kwinjira mu nzu nsanga inzu irafunguye ubwo ndabanze nakomanga nabone ko rudagira ibitotsi basanga wenda yasinziriye ariko ubwo ncanye itara mbona ko rode ubu ntibisanzwe nanjye ndiyikanga nsubira inyuma ariko kubera ko narinzi ko arwaye ndamwitegereza ndamureba gutya mbona ntahumeka ngo numva binteye ubwo ndamwegera ku mazuru n'iki byose ndebye ndavuga turi umuntu ndabona ko ndashobora kuba ageze gute byarangiye ariko ndebye ibyo yatetse nsanga yarayatetse inanasi mu yahase iri hariya mu gasorori ibyo guteka yatetse ashyira hariya nimba bora yari ikiri hanze ntitara ryaka mbona imyo guteka ntabwo yigeze akoraho nta na kintu kimwe mbona yigeze akoraho mu bintu nasanze hari yarasanzwe afite ikihe kibazo cy'uburwayi Claude yarafite ikibazo cy'inkorora yakororaga cyane hafi ya gukorora hano baramuze bose ko nanjye nasanze iyo ndwara yifite hafi yo gucira amaraso yakororaga ku buryo mbese no kusinzira byangaga ariko umubwani Claude urarwaye ushaka ukuntu ujya kwivuza urebe aho uhagarari bazaguha imiti we kujya unywa itabi unywa inzoga kuko mu bintu nabyo bya byamuhuye nabyo yanywaga itabi akanywa inzoga kandi afite n'uburwayi no kurya ntanarye ni uburwayi nabonaga ni inkorora nta kindi kintu kindi rwayi gundi narinze ni inkorora kwa nyamwana ushaka kurwaye ni gitunu uzaje kwa muganga urebe twari do nari mfite umuntu wabaga hano mu rugo mfite agashambulete yabagamo ngo ubwo yaramaze iminsi ariko afite ikibazo cy'inkorora mbibwira famiye ye kuko yaturukaga mu Ruhango hari mushiki we nabahamagaye ndabimumenyesha ansaba yuko namubwira akazajya kumusura bakavugana ndabimubwira ngo anajyeho baravugana none amubwiye ikibazo cyo kwivuza arambwira ati njyewe iwacu bankuye ku cyiciro mbajije mushiki we arambwira ati nabajije n'icyiciro akiriho baranamwishyuriye azajya kwivuza ubwo rero bigumaho uyu ubwejo nibwo navuye mu kazi duhura agenda ku mugoroba ubwo nyuma araza arateka urumva agiye naje njya mu rugo we yaje arateka kuko dusanze hari inanasi yariyeho n'ibiryo yabitetse ariko bimunanira kubirya ubwo rero mu gitondo nanjye nabyutse njya mu kazi umuntu babana ntiyarahari yari yagiye ku isabato agaruka uyu munsi mu gitondo ahageze akinguye asanga umuntu yashizemo umwuka abibwira abantu bari bari hano nibo bampamagaye narindi mu kazi mitamva mu kazi nihuta mitanza hano bakomeza bagaragaza ko biteye isoni n'agahinda yaba ku nzego z'ibanze ndetse n'urwego rw'ubugenzacyari bu mu Rwanda kuba nta n'umwe urahagera kugira ngo umurambo wa nyakwigendera ushobore kuba watwara kujya gukorerwa isuzumwa hamenyekane icyaba cyamuhitanye ubwo rero mudugudu namuhamagaye arambwira ati nyohereza umwirondoro we muri message ubwo nabyohereje kuri WhatsApp ndamuhamagara arambwira ati nabyohereje kuri ribu no mu kagari kugira ngo bagufashe ubwo rero ntago barahagera ubwo rero we umuyobozi w'umudugudu ntarahagera n'abandi bayobozi ariko n'ushinzwe ubuzima umujyanama w'ubuzima nawe namubwiye nawe ntarahagera bye birambabaje cyane kuko iyo hamagaye umuyobozi umutabaje ntahita ahagera nyine ni ikibazo ariko hari igihe aba ari mu nshingano nk'uko bitunguranye ariko nasaba yuko byibura ari ikibazo gikomeye bajya bihutira gufasha umuntu kuko aba bahamagaye bakeneye inzego ni uko zikareba umuntu icyo yazize
zigakurikirana ikibazo cy'umuntu yazize kundi ndumba rizo zikoma gukurikirana ikibazo cye nta kindi nge narenza ukindi ni mugiye kugeza nubundi bwo twatunganyaga inkuru uyu murambo wa nyakwigendera rutari wakurwa muri yinzu kugera gushobora kubajya gukorera gusuzumwa amenyekana icyamuhitanye ukaba wakibaza icyatumye izi nzego zose zikererwa kugeraga zikuru uyu murambo muri yinzu bikakuyobera Rimi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Gisozi Shumwe simwe mukurikiye amakuru ya BTN TV nshimire cyane Eve Iradukunda wari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho ngiwe Dimari Pamyo nkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye